our project. We have a beautiful country. A country that is growing faster and better. Every aspect is growing. What about music? Rwanda has got talents and talents. They are all from a thousand hills country. They all got talents, but only the best will survive. The Abbey Star Project has brought them to you. They are sharp, they are active, they are ready. Abbey Star Project, you can make it. Welcome, Livingstone Ellie. AKA Stone Voco. Ugiye kutugaragariza iki se? Numva nakora indirimbo imwe yanjye n'indirimbo ya gakondo. Ah, gakondo hamwe n'indi yawe. Eh. Nabonye ufite abafana benshi hano. Nibyo? Ah. Arika ture ko natwe. Inshuti zawe. Yeah. Okay. Ndashaka kumva ijwi ryawe mbere na mbere mbere ukoresha guitar. Merci. Yemwe bahana imari kukirehe ngararayibambe. Urakoze cyane ukuze kwigana. Shaka iyindi. Ni byiza kumenya uko abandi baririmba ariko noneho shaka iyawe. Iyawe. Magaze imuhira ndibi puna ruguru natangara ndumirwa iye utuyira twabaga hagati y'ingo z'imiyensi n'inkomatizo ku migezi iye ndabyibuka nkakumbura urungano nakibona ndabyibuka nkakumbura dore twari twaraburanye twarakumburanye mbisi muraho urahabi wacu muraho ntabwo wiranda konti y'abantu barimo kukumva uzi microphone hari ukuntu yaba ari mbi ariko kubera ijwi ryawe urabyumva yes ufite indi ya kabiri That was a Friday night first to December 2014 The day comes in my mouth every day. Your sunshine skin and your smile remind me good time we had together, me and you. La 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 la, la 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 la. La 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 Livingstone Livingstone ufite ijwi ryiza ushobora no kurimbamo abantu benshi benshi cyane kabisa ushobora kurimba hasi hejo ariko birasaba kugira discipline ukamenya gukontrola ijwi ryawe kandi ukamenya gukacinga public okay sibyo ntiwiririmbire ariko kabisa kuri jewe ya ukabikontrola ukakontrola music kuko ushaka kuvuga na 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 ushaka kuva ugira tendance yo kuva muri note kubera ufitemo ibintu byinshi muri wose usaba kugira discipline mu ijwi ryawe ariko kuririmba byo kabisa you can sing yeah thank you uwera bite urabyutse wari ugiye kuvuga nka Adele yaragusuye mu ijwi amakuru yawe ufite imyaka ingahe 19
wifuza se ni uhe mu role model wawe mu kuririmba ni uhe muntu urebera aho w'icyerekezo mu kuririmba ni Adele kumbona so ufite isoni oya ntazo ufite ugomba kubanza ugasiga isoni hanyuma ukaza n'icyo ufite kuko n'icyo nshaka sibyo kuri uyu mugoroba ugiye kudukorera iki okay nayinovize ko nta ndirimbo nta muririmbyi ufata microphone gutyo reka abandi bo muri korari nabwo za kera nibo bafata insinga gutyo dufite ibyuma byiza so fata microphone nk'umuhanzi kazi kandi ntugire isoni ndeba mu maso turebe twese so ya kandi utwishimire nese kudore kugiye kwishima hari so icyo gihe amanota muri competition aba yagiye eh so ndashaka umu artist imbere yanjye first of all mbere yo kuririmba ndashaka umuhanzi aho ngaho okay MC introduce ushobora ko introducinga uwera akaza kuri stage nk'umuhanzi nk'umu artist warebye imiziki myinshi first of all mbere y'ikindi cyari cyo cyose hanyuma araza ahita performing. Ladies and gentlemen, put your hands together for this beautiful lady coming on stage right now. Honorine Stacy. Ndabakunda mwese muraha nifuza kumwese mwami juti zanje ibyo nkora namwe mukabikora tukungu umwe twe situka bamwe tukabishuti ma yeah, Stacy, come on. Wait. Sibyo nshaka. Ufite byinshi byiza muri wowe nshaka. I don't want that one. Sorry, sibyo ntunyange ubuza ntacyo niyo wanyanga mu myugi n'imyaka 20 uzahunda. Ndashaka ikindi kintu cyiza kiri muri wowe kitari ndabakunda. No. No, ndashaka ikindi kiririmba wituganiriza. Naririmba itari mu Kinyarwanda. Ushobora kuturimbere ko wituganiriza kuko uri kuduha ikiganiro kandi turashaka kuririmba kuko ufite ijwi ryiza cyane ariko ndashaka kurikoresha. You get? Yes. Thanks. I found myself today singing out of your name you say I'm crazy. If I am, I'm crazy for you. Sometimes sitting in the dark, wishing you away, it does me crazy. But it's too bad to me lose my head. And every time I'm meant to be, acting sensitive, but you drift into my head and told me to work from but in a fool. Okay, Honorine. Ufite kala ijwi, ijwi ryiza. Ako nta kizere wifitiye. Iyo ugiye kuririmba ni nkaho urimo kwikura ahantu ni nkaho bakugosa ahantu uri gushaka kwibohora kandi uri libre we twereke iyo stage se ntabwo uwagira ngo ni club agushyize ahantu hamwe ubizi ube libre mu mubiri wawe nka kwa kundi uje uririmba uri muri dushe eh found myself today singing out of your name. You say I'm crazy. If I am, I'm crazy for you. Iryo jwi ni ryiza. Irate. Ryiratane noneho. Irate ntugire gutya. If I am, I'm crazy
I'm sitting in the dark, wishing you away. It turns me crazy, but it's too bad to me lose my way. Wonderful. You see, if you're your shakarir, okay, you can make it. Of it, nibyo nashakaga. Bahanzi murimo guhatanira aya mahirwe. Give it up for Stacy. Nundi wese uri buze hano natinye gukoresha ijwi ryiwe mwigaragaze bishoboka. Kubera amahirwe azarimwe. Bite Eve. Ni byiza. Ngukunda gakondo. Ndayikunda. Kubera iki? Akuko numva ariyo soko y'umuziki wanjye. Wow. Ufite icyo ugiye kutugeza kuri mugoroba? Ngiye kubanza gukora indirimbo ya Sauti Sol yitwa Nerea. Mfite mugenzi wanjye hari uri bumfashe gucuranga. Ariko batubwiye yuko umwihariko mbere y'igicurangisho icyo ari cyo cyose ari ijwi ryawe. Ya. Yemwe bahana bari kukire yangana nayibambe. Nta wundi wumvise na nagize nti nkamukata. Ntabwo ari yawe. Shakisha kabisa. Nakuomba Nelea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sani yake. Please, tunatafuta kinyi kinatoka kwako. Yeah, mama, ureka mbacira umugani mbabambuza umugani nuzavika narangiza zasanga ubukome bw'umugani uziritse ku muganda w'inzu. Sabgaritse kumanga umuyaga urabwanurira agaca karacuranga uruvura ruvugiriza umusambu usabagira inanga nyiramusambu asabagirana inanga. Uterawe umugore n'umugabo ubabyara n'abana babiri abana babiri mama. Gumba nibyo hanyuma uzashake shushu akongeremo utuntu tutu percussions nona. That's perfect. Merci. Yeah. Merci. Abbey's Media Project irakomeje. Tujye kwakira undi muraperi. With the rappers nagwe babyorosha ariko umuraperi tujye kwakira kakanya ni producer akaba ari n'umuraperi. Give it up for Master KC. Murakoze. Nitwa Karengera Willy Claude. Karengera. Umuraka kanya mbafitiye indirimbo yanjye wenda hatagira uzakumva ngo ni indi ndirimbo nafashe nkahindura mu Kinyarwanda. Iyi ni indirimbo yanjye ngiye gukorera remix live hano imbere yanyu a cappella remix. Thank you. Go ahead. Yeah. There he goes. Asigaye azwi mu makrabu menshi. Amaze gusambana n'abakobwa benshi. Last name amazina, first name sinivuga. Abajene bose bamuzi bamwita Sugar Daddy yo. Bese Daddy yagiye he? Kwamaze igihe atadusura yahungiye he? Umwana yabibaza nyina ibisubizo bikabura. Amubwira atazagaruka mwana wanjye humura. Nyuma y'amezi make umugore ava mu rugo rwe ajya mu mujyi kubaza makuru y'umugabo we aho yakoreraga. Bamumenyesha ko umugabo yarwariye mu bitaro bya sehashika. Nibwo yahise ajyayo n'agahinda kenshi rwose yibaza umugabo we yakoze ayo makosa yose. Ageze mu bitaro bamwereka icyo cyumba abona umugabo we abona umugabo we maze kubitwa n'inkuba. Yewe we karabaye nimurebe uko yabaye yigize ntibindeba kugeza na waremba wakoze ibyo byaho byose ushaka ikikoko. It's my time to shine, you damn right, that's my turn, that's my time, it's my time to shine. Okay, Blue Master. Yes, Claude. Uh,
ngiye kubaha akapera y'indirimbo nanditse. Je aplapa ngenda rapa nta mpaka sereng paka mu gitondo cy'akare ryaka niga kucyapa kubera flow z'amateka bituma nseka urikiri gitugaseka flow ntizikeka na gato urakanda gato kuri ibyo nyita black tiger nabivuza tera ko kizi be a big dream big fast yeah warangije oh yeah but, eh wa harakandi cyangwa dukunda guhabwa kurusha gutanga inshuti ya mbere itanyurwa ni gifu cyawe wishimira kuvuga mugenzi wawe wowe bakuvuga kamirika byuka abagore bose bumva baba beza abagabo bibikwerere wabamazeho ibyabo ni byiza urakoze nta jwi nta kantu waha nk'umu producer ushaka kuproduce nka kantu ka rythme cyangwa akantu ka melody ibyaha byacu ni bimwe nimbasara uko bimeze twihanganirane twihanganirane The Abbey Star Project irakomeje ubu ngubu umuhanzi ugiye kwakira ni umuhanzi watangiye kuririmba afite imyaka 8 ku myaka 10 abagiye muri groupe ya traditionnelle ubu ngubu sinzi imyaka ageje ariko aracyiga muzika acuranga piano ingoma ngira ngo na gitari reka twakire igol mabano ndirimba blues jazz R&B na kinyarwanda wow wambaye neza urakoze iyi ni ndimbo yanjye na nayikoze inkoresheje amako ya jazz cyangwa blues ariko iri mu kinyarwanda ni yanjye Shuti anje Ndabona wijimye mu maso mbwiri cyo wabaye Kwataru kunguzi Niki cyatumye wigunga Uwo mbajije ambwira ko Nacyazi Nanjye ubwanjye inshuti yawe Nacyo nzi You can sing. Because. Yeah. You can sing. Thank you so much. Abandi ba judge ntagiye nicyo bongera babimparije so uzambabarire ntuzatuwe umuco urakoze cyane umaho uriri imana igumugisha urakoze cyane okay duha kandi twumve uri he mugwaneza wanjye ko ngukumbuye nzakubona ne igihe ni kinini ntakubona Yesu uri he mugwaneza biragoye kugira ngo na defo ufite kugira ngo umuntu abone kuko uragaragaza ko uri serious kandi uri sure y'ibyo uri gukora urakoze ni icyo nicyo umuhanza agomba kugaragaza mbere ya byose so urakoze urakoze ya yeah, imyaka 8 nibwo yatangiye sinyibihakana kabisa ya yeah. Ha ubu ngubu umuntu ugiye kwakira ni umuraperikazi umuraperikazi urapa muri beat yariyo yose ngo na beat za kinyarwanda zirapamo mureke twakiye dusabe Christine hip hop ni njyana y'iki Hip hop ni njyana ikunda kuvuga ku buzima cyangwa iyariyo yose nk'uko arimba R&B amagambo bavuga mushobora kuyavuga muri hip hop. So ni njyana y'ukuri. Yes. Okay. Yeah. Kuri nari gukoresha beat ariko reka nkoresha capella. Koresha capella okay. Turaza no kugwa chance yo gukoresha beat turebe. Okay.
Jya navutse nisanga muri isi ya nyagasani mama wambyaye sinamucirjera peri wese namenye iherezo rye narezwe na rubanda shize iminsi bantera katsi ngo imico yanjye niyakigegera ho mikiye sirago ziba ndende nibera nomade maze ndomugana nchoki y'umuhanda onirirwaga ijosi nahirwaga kumanywa mba ninje mu gakungu kama ni Gaya Street kurya no kuryama biri bagirana mu buzima kumaho nkatunga n'imirabyijoro rya zanga sasumiyaga hero simbeha gahinda ko kuri sweet bad life nakuzimbura gihe no comment kugati banyita umwuzukuru wa Bob Marley gukora niwo mugana toshwe nakabaro ku muhanda gukira n'ubuzima wa pincha kicyambeshaho guteta ni imiziro impuwe kuri nje ninzozi chorus ndabona inzira ari ndende ndareba hirya ino nkaburaho mwiza amaso ubuzima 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 nakagendo ubuzima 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 nakagendo okay bagushire mu beat hanyuma turebe okay thank you yeah ndumunyarwanda kazi yeah it's a life story Come on, yeah, Navutse nisanga muri isi ya nyagasani mama wambyaye sinamucirjera peri wese namenye iherezo rye narezwe na rubanda shize iminsi bantera katsi ngo imico yanjye niyakigegera ho mikiye sirago ziba ndende nibera nomade maze ndomugana nchoki y'umuhanda onirirwaga ijosi nahirwaga kumanywa mba ninje mu gakungu kama ni Gaya kera I'm back ndagarutse sirago nkizi zintera kwiheba inzozi z'umukene wifuje ibya mirenge Nanjye inzozi zinyereka ndi kumwe n'ababyeyi nkiracuva n'imifuka y'abahisi n'abagenzi onirwaga muri geto mbana n'amaniga yakuyeho impuwe z'umubyeyi ntazo nigeze reka shwi nereshejwe ubugome gusa nibwo nakuranye ese hagati yanjye na mama nidufite ikosa cyangwa hagati yanjye n'imana ninje mwere icyo nakunze nuko wizeye ibyo uri gukora uragaragaza ko uri imbere y'abafana bagukunda nicyo cyangombwa ubundi umuhanzi araza buri muntu wese akavuga ibyo ashaka akaza wa, nawe waba umuhanzi n'undi yaba umuhanzi ariko niba utari udahaye icyizere ibyo uri gukora hariya no kuvuga ko natwe tukureba nta cyizere tugomba kugoha no uradusaba ariko nta kintu uduha niyo mpamvu nge nakunze ibyo uri gukora rap yawe irahagaze kabisa extra yes witwa nda mazina yose nitwa Binego Tusen ukora nawe injyana nziza y'ukuri itwa hip hop ya injyana y'ubutumwa gushushanya mbere yuko ndirimba ndabanza ngashushanya nkora ubu bande dessiné ama tableau ibintu byinshi ndabihuza kuko byose ni art art ya n'ukuntu wambaye it's art for sure ya so reka uduye icyo ufite turebe rero okay ladies and gentlemen mutega matwe okay life iri hard iri complicated nisaba imyuka nka Frank Rapid yes I'm president nita John Kennedy ikinjenda no kuguha rap no comedy no kuguha ubutumwa nategereje salary ngwa summary nkora recovery big style ndacanga mon everest muza muri candles we are lighters king of the hip hop munyongere rankers munyongere amapeti nzabe lutne nyene gukomagura aba fake rappers naturutse Baghdad nita El Hajj El Slim Kilo Swale Bunsiraj no time to lose take time to choose we the most ni game kanit kita kuma dang ini kejel nusinzira tap to your dimension who's on busy rap ya Hi girl, Nicole boy, you must don't miss my birthday. Get all your friends to come home. To raza kufungura na champagne. To say. Yes. To say. Yes. You are a superstar. Thank you. Yeah. Yes. You know, like, mu Rwanda cyangwa se Abbey Studio, I think we are proud of you. Thank you. And the way you look, Nichi urum artist ufte ah muri wowe you know you make a difference god bless you thank you to say present ukomeze gutyo kuko ufite umwimerere ntabwo usa nabandi ibyawo ukora urabona uradukurura cyane mukantu gatoya ukoze wadukuruye watujyanye thank you muri mood kabisa twagezeyo kandi ntabwo ntabwo usa uri wowe wenyine kabisa umwimerere urawufite so merci
The Abbey Star project still goes on. Murakoze. Umutoni wase? Karam. Bite. Jeez. Eh, kombo ufite ubwoba? Ufite imyaka ingahe? 17. Abantu bari hano bose rero dutegereje kumva iki kuvama ariko mu gihe ufite ubwoba gutyo nta kintu riri buduhe. Ye kubaririmbira indirimbo y'Imana, yaririmbiye Imana. Ndashaka yuko wumva yuko ndashaka no kubera ko nkeneye abastari muri gospel abantu bikitegererezo muri gospel nago ibintu byose bihora ari shy come ndashaka ko MC yongera akakwakira ukaza nk'umuntu ugiye kugira icyo duha kiri bufashe imibiri n'imitima n'imyuka twuzura umwuka we rano twese niba biri ngombwa sibyo uri mana ikomeye ihambaye uri mana ikomeye ihambaye mutoni wase sorry waje ahantu mba muri gospel ariko si ngombwa ngo buri mu gospel wese aririmba humirije niba uvuga imana ihambaye ikomeye kuki uri guhumiriza uri mana ihambaye ikomeye bitwereke ko ari byo koko don't close your eyes timya kingahe 15 10 enchwi 15 umva mu myaka nk'inzozi zawe nk'umwana w'imyaka 15 umva nko mu myaka 25 uzabigeze ku stage mu rwego rwo kuririmba mu myaka 20 ndifuza kuba ndi umuhanzi kazi uzwi cyane muri Afrika kuko ni imyaka mike ya 5 yose ni mike oh sorry 5 yonyine ni mike ya ndifuza kuba ndi umuntu uzwi cyane muri Afrika yose ufite basi abantu bamwireferaho nk'icumi icumi kandi ubu ngubu nari nzi ko ngiye kukwireferaho busi icumi muri Afrika yose mu Rwanda bizahera hehe ndashaka kugira vision nk'iya giraffe sibyo ugatorera kure nge numvaga aho uri buvuge nk'ibihumbi nk'ijana na cumi bashobora kukwireferaho njye kuririmba indirimbo yitwa In Case yeah Pictures in my pocket are faded from the washer. I can't bear it, just make her your face. Food you save for later and my refrigerator has been too long to later never come. I know One day you'll venture in, and I know one day you'll have to let it all go. Ufite indirimbo y'Ikinyarwanda Tabita? Nabigerageza. Igihe cyose nabanye nawe kubw'urukundo rwawe Jenda gushimiye igindirimbura ikwiniye iyo note uri kurimbiramo ni ihe kuko wagiye gufata note nafashe G sharp okay ushobora kuzamuka gatoya yego twumve uzamutse gato I should be more cynical and tell myself it's not okay To feel this good when I'm with you Try my best to fight it Say I hate you But it'll always stay yeah. Ooh, oh, oh, ooh, Cause ain't nobody knows Thank you, merci Thank you The Abbey Star Project is still giving a chance to talented young people On stage right now Tujye kwakira undi muhanzi nawe najaga nibeshya ko ntunganye mu maso yawe kuko sinari narigeze na rimwe numva mbwira ko nakubabaje rimwe na rimwe bigatuma
harugo natandu chiraga ariko namenye ko atariko biri kuko nabonye courage. You are good. Thank you so much. And I think you will be very, very good. Uraririmba nkumva ndaruhutse. Thank you so much. Yeah. Yeah. Uraririmbye numva ndaruhutse, numva, you know, dukeneye abartiste nkaba. Eh? Dukeneye nkamwe urya umuzi umwimerere. So, no comment. Akoze cyane. You are good. Akuzi. God bless you. Vista Project. You can make it. Yes, thank you very much. Our next contestant on the Abista Project. Uyungu yakabali legal advisor. Umusaza mubana. Ariko. Umuziki ngo nagamaze mije kinini. Akaba ukunda byimazeyo. Mureke twakire same kanemable. Ibyishimo byawe nibyo mahoro yanje. Kira nikikuona nashikwa na furaha inimba yawe niko gahinda kanje nikikuona ufurahi na umia sana sababu nakupenda wewe yeah. Sababu nakupenda penda sana wewe. Sababu nakupenda wewe, yeah, yeah. Sababu nakupenda penda sana mpenzi. Wow. Aimable, yuririmba, umvumeze gute mu mutima? Yuririmba mu mutima wawe, uraruhuka? Cyane. Yeah. Kubera ko nzi umuziki cyo igisobanuro cy'umuziki, wenda n'abandi bajaji barakubwira, ariko njye uzi igisobanuro cy'umuziki. Ndaguha amahirwe yo gukomeza kuko nubwo uri kuririmba nuko wirwanyeho waciye ka amakata ugeze hano ariko ntiwigize uhura n'umuntu nka migo shushu kugira ngo goe training nzi kubanye na shushu ukwezi kumwe waburu umuririmbyi ukomeye so kuri jyewe rero ndakubwira ngo courage kandi ndishimye ko wateye intambwe n'imyaka yawe ukaza kuri stage so ndaguha yes. And yes, nubwo utashobora gukomeza, njye nzagukurikirana. Murakoze cyane. Reka n'abandi bakubwire. Ibyo nakubwira ni uko numva ko kuririmba bikunda. Urabikunda rwose. Gufata umwanya n'imyaka yawe, numva koko ubikunda. Nanjye ndashaka ko ukomeza. Ariko ndashaka unakora noneho training kabisa ya ijwi ryawe training ukayikora rwose umwanda wose urimo ukagenda uvanamo kugira ngo umunsi uzongera kuzana twumve ko koko hari kala ya training irimo okay. Kuko urumva ijwi urarifite ariko ikintu kitarimo ni nakazi ni travaille kugenda gukuza ijwi ryawe urakoze uri he amahirwe noneho twabana bawe turagukunda kandi udutera ishema amahoro urukundo ubufatanye n'ubwubahane nibyo bituranga abana bawe twese Rwanda udukunda kimwe ufite ahantu uhishijwe ryawe urihisha mu kivugirizo urumva ukunda kuvugiriza indirimbo utekereza cyangwa unahimba cyangwa wahimbye wigendera ukagenda uvugiriza ufungura umuntu uririmbe wumva aho wica wifate kuri telefone ikumvisha ijwi ryawe apane mu kivugirizo ntuzongere murakoze. Murakoze kunama mumaye.
ikindi akandi kantu nashaka kubwira wumve imiziki myinshi ugende ukurikira indirimbo wigane ushake indirimbo z'abantu mwenda gusa ijwi kugira ngo wigane cyane murakoze cyane bitera dukunda byiza makuru meza so twereke icyo ushoboye You haven't stolen my heart I'm losing my mind and I try to leave your side but I can never leave it you like me like a friend but I want to be more than a friend and I'm afraid to say hey that I'm falling in love with you Brune ndagukeneye nkeneye ko utaririmbira hano na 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 nyine ijwi riva munda kuko you can make it so ndabikeneye rero niba ushaka ko dukomeza urugendo hamwe nawe dirimba dirimba birashoboka ugiye kuririmba reka tugukomera amashyi kubera kugiye kuririmba so dirimba rero I give you my song This word to you Sing you what I feel My soul is true Ufite ubwoba I give you my soul to you You can make it I give you my song It's raised to you Again ufite indirimbo y'ikinyarwanda Okay Kuko wankunze utanze imazu kantumaho Mbuza mbona wese azambwire kunkunda Taratatara Tararatatara Taratatara Tararatatara Wow Brune ndatekereza yuko hamwe na Abbey studio uzagera kure merci because you look like a star thank yeah. you thank you so much you look like a star ndabona ushobora kumenya icyo ushaka ku isoko ry'imigabane hano bishobora gushamo neza ariko hamwe n'impano yawe ndayishaka ko isohoka cyane kurushaho so hamwe na travail nyinshi biraboneka yuko ushobora kubura umunebwe mu gukora muri travail ijwi ryawe ariko hamwe no gukora bizagenda neza for me it's a yes huko kuntu look yawe imeze urumuhanzi urumustar sibyo ikindi kikuranga rero mu buhanzi bwawe ntabwo ari imyenda cyangwa ukuntu umeze n'ijwi ryawe cyambere na mbere hagakurikiraho imyenda hagakurikiraho look n'ibiki byose none se kuki ugaragaza ibindi byose ijwi ukariheza kandi ariryo ryakagombye kujya imbere kuki iyo ubonye public ugira ubwoba kandi ushaka kubaha ikintu sibyo none ukuvuga ko wenyine uritakaza ntabwo uzi icyo ushaka kandi ugomba kugira ikintu kiranga umustari ikintu cy'ambere ni personality ye kuko sino ibi ibyisi byose bizagutwara gutya ugomba rero kwiha ikizere ugakora ijwi ryawe rikakuranga kuko niyo indangamuntu yawe y'ubustara sibyo tuguhaye amahirwe yo gukomeza Abista project you can make it ladies and gentlemen every beautiful event comes to an end today we approach the end of this occasion We'd love to thank all the dear contestants. Our dear judges, we'd love to thank you very much for being with us. It's been a long session. Actually, it wasn't intended to be this long, but thanks for your patience. Thanks for your sacrifice. It's been an honor to have you with us today. Our dear viewers back home, this is the Abbey Star Project. It's still going on. This is the first show of its own kind to give a chance to rising Rwandans. To have a career that can emerge in an international market. This chance has been given to us by the Abbey's Media Group. We'd love to thank you for that too. And to all of you who believe in music,
and who believe in our Rwandan contestants. Keep supporting this show. Keep showing us your love. And reka tubane na aba contestants bacu kugira ngo bakomeze. Icyo turi hano kugira ngo tubarimemo icyizere imano zabo zigaragare ndetse izikiri hasi zikure. Muri aya marushanwa at a certain stage our contestants bagiye kujyanwa muri academy bagiye kwigishwa bagiye gufata skills zatuma bakompita birushijeho. So ladies and gentlemen, we'd love to thank you very much for being with us today. It's really a great honor and a pleasure. Catch us next time. This is the Abbey Star Project and your host, I'm Vaga Vibe. Thank you very much. Abbey Star Project, you can make it. We have a beautiful country, a country that is growing faster and better. Every aspect is growing. What about music? Rwanda has got talents and talents. They are all from a thousand hills country. They all got talents, but only the best will survive. The Abbey Star Project has brought them to you. They are sharp, they are active, they are ready. Abbey Star Project, you can make it.